hari impamvu ikomeye tugomba kumva ijambo rya hindura ubuzima buri munsi. Iyo mpamvu nuko burya akanyabugabo kwigirira icyizere, kwiremamo imbaraga cyangwa se guterwa imbaraga n'ibindi bijyana nabyo bimeze nko kwiyuhagira. Iyo agaritse kubikora cyangwa kubikorerwa uhita utangira kunuka. Tugomba rero guhora twiyuhagira buri munsi kugira ngo tutanuka. N'ijambo rya hindura ubuzima tugomba kuryumva buri munsi kubera ko bidutera imbaraga bimeze nko kwiyuhagira. Uhagarika kubyumva ugahita utangira kunuka. Tugomba no kumva ubutumwa bwiza buri munsi kubera ko twibagirwa buri munsi. Mao Zedong afatwa nk'umubyeyi w'Ubushinwa, ni umwe mu bubashywe ku isi by'umwihariko muri icyo gihugu, ni naho akomoka. Iyo ugeze mu Bushinwa wabishaka utabishaka biragoye ko ushobora kuhava utumvise izina Mao Zedong. By'umwihariko ku Bashinwa bo bongeraho akazina ka Chairman, bigendanye n'umwanya uyu mugabo yari afite mu ishyaka ry'abakomunisti. Uramutse wiga nko mu Bushinwa Chairman Mao uzamwumva hafi mu masomo yose uziga. Niba ujya muri iki gihugu nk'umucuruzi Chairman Mao uzasanga ifoto ye ku note. Niba uri umukerarugendo ibibumbano by'uyu mugabo uzabisanga hafi muri buri mujyi ujyamo. Mao Zedong yabonye izuba kwa 26 Ukuboza mwaka 1893 ni mu gace k'icyaro cya Shaoshan mu ntara ya Hunan yerere mu majyepfo y'Ubushinwa. Kugera muri aka gace uvuye Beijing nibura bizagufata amasaha agera nko kuri 7, harimo 5 y'indege kugeza mu mujyi wa Changsha, nanda 2 ya bisi izaguhagurutsa ikakugeza Shaoshan. Mao Zedong avuka yasanze sari umuhinzi akabifatanya n'ubucuruzi bw'ibinyampeke, na cyane ko iby'amashuri ntabwo byahabwaga agaciro hariya. Amaze kugira imyaka 8 Mao yatangijwe mu ishuri ribanza ryo mu gace yavukiyemo. Mu gihe ku myaka 13 yatangiye kujya akora mu mirima y'iwabo iminsi yose. Kugeza ubu ngubu iyo usuye kariya gace Mao Zedong yavukiyemo wasanga inzu ndangamurage yahubatswe kugira ngo abagasura bajye babasha kumenya ubuzima bw'uyu mugabo. Ni inzu ituranye n'urugo Mao Zedong yavukiyemo kandi rutigeze ruhindura umwimerere. Hafi iyi nzu hari icyuzi cyangwa se ikizenga bivuga ko Mao yajyaga yidumbaguzamo, nka kimwe mu bikorwa byamushimishaga cyane mu bwana. Inzu rero yakuriyemo akiri umwana yubakishije amatafari ajya gusa na rukarakara yo mu Rwanda, ikaba inasakaje amategura, ifite amadirishya mato n'inzugi, byose bikoze mu biti. Bimwe mu bikoresho umuryango wa Mao wakoreshaga biracyari muri iyo nzu, ndetse by'umwihariko yisuye iyo nzu tubona igitanda nyina yamubyariyeho kubera ko yavukiye mu rugo icyo gihe. Nk'urundi rugo rwose rw'abahinzi iwabo wa Mao Zedong wahasanga ibigega bakoreshaga mu guhunika imyaka, ndetse n'urusyo bakoreshaga bahera amasaka na soya. Ubwo yari agifite imyaka 13 Mao yafatiwe mu cyo nakwita nk'imyumvire ahatirwa gushaka umugore. Tekereza ko yashatse umugore afite imyaka 13 gusa y'amavuko. Ni umugore witwa Luo Yixiu. Icyo gihe uwo mugore we yari afite imyaka 17. Mao yahoze ari intagondwa kuva kera. Nk'umuntu rero kuva mu buto utaremeraga gufatirwa ibyemezo, ntiyabyemeye. Yabiteye umugongo ahitamo kujya mu mashuri yisumbuye mu mujyi wa Changsha. Wa mwana w'umukobwa bari barashatse gushyingira Mao yaje gupfa. Mao amaze kuba umusore w'ingimbi imyaka 21. Mu kwiga kwe yatangiye kugira ibitekerezo by'impinduramatwara, maze afatira icyitegererezo ku mazina akomeye mu mateka yo mu Bushinwa ndetse no hanze yabwo. Urugero nko mu mpinduramatwara y'aba Napoleon wa mbere, ba George Washington, Sun Yat-sen, Liang Qichao, ba Stalin n'abandi batandukanye. Yaje rero kwinjira mu gisirikare nubwo yamaze igihe gito, nyuma aza gusoza amashuri yisumbuye mu mwaka wa 1918. Mao n'ishyaka ry'abakomuniste mu Bushinwa naho arahazwi cyane. Muri nzeri mu mwaka wa 1920 yabonye akazi aba umuyobozi w'ishuri ribanza rya Changsha. Mu kwakira rero ahita afungura ishami ry'ihuriro ry'urubyiruko
rw'abasosialiste. Uwo mwaka ni nabwo yahise ashakana na Yang Kaihui, n'umukobwa wahoze ari umwarimu we. Uyu mugore we bivuga ko yishwe n'abataravugaga rumwe na Mao. Mu mwaka w'1928 yashatse undi. Mu mwaka wakurikiyeho Mao Zedong yitabiriye kongere y'ishyaka ry'abakomunisti, Chinese Communist Party, CCP. Ryatangijwe rero na Li Dazhao hamwe na Chen Dagxiu. Ariko Mao Zedong yahise aribera umunyamuryango, ndetse binavuga ko ari mu bari tangije rikaba ari rya politike n'iry'impindura matwara kugeza ubwo mwaka w'1924 binyuze mu bikorwa bya Mao byaje guhuzwa n'irya Nationalist Party bikanatanga umusaruro n'ubwo bitaramba. Aya mashyaka yombi rero yahise atandukana mu mwaka w'1927, ndetse ngo bishobora kuba ari byo byabaye intandaro y'urupfu rw'umugore we, bituma Mao Zedong n'abandi bakada ba CCP basubira mu cyaro ahaje gushibuka Chinese Soviet Republic. Icyo gihe mu gihe cy'intambara ya gisivili y'Ubushinwa yari ishyamiranyije KMT, Kuomintang n'ishyaka rya CCP, Mao yafashije mu gushinga igisirikare kizwi nka Chinese Red Army. Afasha rero mu byo kuvugurura politiki y'ubutaka, anaba umuyobozi wa CCP. Ibyaje kumuhesha kuyobora igihugu batsinze iyo ntambara, agahita anashinga Repubulika ya Rubanda y'Ubushinwa. Hari ku itariki ya mbere Ukwakira mwaka w'1949. Uyu munsi Ubushinwa ni kimwe mu bihugu by'ibihangange ku isi, cyane cyane mu bijyanye n'ubukungu, aho buza ku mwanya wa kabiri mu kugira umusaruro mbumbe munini nyuma Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Namateka iki gihugu cyanditse muri 2010 nyuma y'imyaka 61 butangiye inzira mvabukene. Kugira ngo byumve neza, mu mwaka w'1949 Ubushinwa bwarushwaga ubukungu na bimwe mu bihugu byo muri Afrika, urugero Afrika y'Epfo na Zimbabwe. Amerika uyu munsi ihanganye n'Ubushinwa mu bijyanye n'ubukungu, iyo yabaye igihugu cya mbere ku isi gifite ubukungu bukomeye mu mwaka w'1890. Aha iby'Abashinwa bafite uyu munsi byose byari bikiri inzozi. Kimwe rero mu bituma Ubushinwa bubi gihanganye mu bukungu, mu bijyanye n'inganda, iki gihugu nicyo cya mbere ku isi gishyira ku isoko umusaruro munini w'ibikomoka mu nganda, aho kihariye 28% by'umusaruro w'isi wose. Iri terambere ryose rifite imizi mu bikorwa by'umuyobozi Mao Zedong. Mu gihe cy'ubutegetsi bwa Mao Zedong, Ubushinwa bwagize impinduka zikomeye cyane mu by'ubukungu, ndetse muri icyo gihe nibwo abenegihugu bongeye gusubizwa ubutaka bwari bwaragiye bwigabizwa na bagashaka buhake b'abanyamahanga. Ndetse icyo gihe yababwiye yuko Abashinwa basuzugurwaga cyane, bagomba guhabwa agaciro bakwiriye. Uretse gusubiza abenegihugu ubutaka n'uburenganzira ku butegetsi bwa Mao, nibwo Ubushinwa bwinjiye nyirizina muri gahunda yo kwigira hatezwe imbere inganda n'ubukungu, ku buryo mu binyacumi by'imyaka yamaze ku butegetsi igihugu cye cyateye intambwe idasubira inyuma. Ituma rero muri iki gihe ari kimwe mu bihugu biri ku isonga cyane mu kuba ibihangange ku isi. Bimwe mu byo Mao Zedong yakoze ku buyobozi bwe harimo kugabanya izamuka rikabije ry'ibiciro, kurwanya ruswa no kwishyura imyenda Ubushinwa bwari bufitiye amahanga. Yashyize imbaraga mu bijyanye n'ubuhinzi bwo kuhira, yarwanyije ubuzura, ndetse ashyira imbaraga mu guca ibyaha n'ikoreshwa ry'ibiyobyabwenge. Ku buyobozi bwe, icyizere cyo kuramba ku Bashinwa cyikubye kabiri. Umubare w'abize uzamuka ku kigereranyo cya 45%. Abagore bahabwa uburenganzira, ndetse ateza imbere ibijyanye n'amakoperative. Nyuma y'imyaka 49 Mao Zedong yamaze ku butegetsi, yitabye Imana ku itariki 9 Nzeri mwaka w'1976. Icyo gihe yari afite imyaka 82 azize indwara y'umutima. Mao Zedong rero ni igihangange, inavugirwamo impinduramatwara, impirimbanyi. Ni igisobanuro cy'impinduramatwara, akaba impirimbanyi muri politiki, umurwanyi washishikajwe no guhindura amateka. Mao uzwi nk'uwashinze Ubushinwa bwa none, yabaye rero umuyobozi w'imitwe impinduramatwara nka muvoma maoiste. Impamvu bamwita rero umugome nuko abantu benshi bapfuye ubwo yari ari ku butegetsi ugereranyije na Joseph Stalin ndetse na Adolf Hitler. Mao yagiranye n'imishyikirano n'ibihugu nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Ubuyapani n'ibindi bihugu by'i Burayi.
kindi nuko ari yo haye umurongo ubushinwa mu bice bitandukanye nko mu buzima politike n'ubucuruzi imibandire n'amahanga yaranzwe no gucengana no kwishishanya bitewe n'amakare n'amarere yari yibitseho uyu mugabo ni nawe watumye abashinwa barya ibibonetse byose yarafite amahame yuko buri kimwe cyose kiribwa gipfa kuba gitunganyijwe neza buri kimwe cyose cyaribwa gipfa kuba gitunganyijwe neza munyemerere uyu munsi ngaruke kuri uyu munyabigwi turebere hamwe amwe mu magambo yahindura ubuzima yavuga yigeze kuvuga ngo ubumenyi nyabwo buturuka mu bunararibonye aranavuga ngo igira ku mbaga nyamwinshi ubone kwigisha rubanda Mao Zedong yaravuze ngo insinzi ntabwo ari kuyirota ahubwo ni kuyikorera yigeze kuvuga ijambo ryakangaranyije abantu ngo ibyo kurya bidahagije ni byiza kureka kimwe cy'akabiri cy'abantu bagapfa kugira ngo ikindi gice gisigaye kibashe kurya bihagije Mao Zedong yigeze kuvuga ngo urupfu rufite inyungu igipfuye cyose gifumbira ubutaka yigeze no kuvuga ngo umugabo ukomeye ni wa wundi bashobora gutera amabuye yarangiza agafata ayo mabuye bamuteye akayubaka mu rufatiro rukomeye Zedongo yaravuze ngo abaturage nizo mbaraga twifashisha dukora amateka aranavuga ngo urubyiruko nizo mbaraga zikomeye kandi zingirakamaro muri sosiyete Mao Zedongo yaravuze ngo nta gutegura nta nsinzi aranavuga ngo imbaraga za politike zituruka mu munwa w'imbunda ububasha bw'abategetsi buturuka mu munwa w'imbunda abafite imbunda bafite imbaraga abafite imbaraga nibo bategeka igeze no kuvuga ngo guterwa n'umwanzi ntabwo ari ikintu kibi ahubwo ni ikintu cyiza haba hari amahirwe ko wamurimbura Mao Zedong yaravuze ngo ibintu byose biri munsi y'ijuru biri mu kajagari aranavuga ngo kwishyira hamwe si urukundo ahubwo kwishyira hamwe ni inyundo dukoresha duhonda abanzi bacu igeze no kuvuga ngo impinduramatwara ntabwo ari ibiro byo kurya cyangwa kwandika inyandiko cyangwa gushushanya impinduramatwara ntishobora kuboneka mu buryo bworoshye yigeze no kuvuga ngo tugomba gushyigikira ibyo umwanzi arwanya kandi tukarwanya ibyo umwanzi ashyigikiye byose shyigikira iby'abanzi barwanya unarwanya iby'abanzi bawe bashyigikiye byose Mao Zedong yaravuze ngo abantu bavuga ko ubukene ari bubi ariko mu by'ukuri ubukene ni bwiza uko abantu barushaho gukena niko barushaho kuba impirimbanyi z'impinduramatwara uko abantu barushaho gukena niko barushaho gukenera impinduka yigeze no kuvuga ngo ibiryo bibi bisangiwe biruta kure ibiryo byiza byikubiwe n'abakomeye gusa Mao Zedong yaravuze ngo ineza yo mu magambo itanga kwigirira icyizere mu gihe ineza yo mu bitekerezo itanga kwisobanukirwa ineza yo mu bikorwa yo igatanga urukundo Mao yaravuze ngo imbaraga wishatsemo wenyine nizo mbaraga zikora amateka aranavuga ngo mu bihe bigoye nitugomba kwibagirwa ibyo twagezeho ibyo twagezeho bitugoye nibyo bitwongerera imbaraga zo gufata ejo hazaza heza Mao yaravuze ngo iyo ushaka gukangura ingwe ukoresha inkoni ndende aranavuga ngo politiki ni intambara itamena amaraso mu gihe intambara ari politiki imena amaraso Mao yaravuze ngo mbere yo gukemura ibibazo urabanza ugakora iperereza ryimbitse ukoresheje ubunararibonye yaranavuze ngo mu mugezi iyo ugira ubwoba bwo kurohama wirinda kubitekerezaho nutabitekerezaho ntabwo uzarohama ariko nubitekerezaho uzahita urohama yigeze no kuvuga ngo mwana wanjye hari ibintu bibiri utagomba gutinya icya mbere ntugatinye ingorane icya kabiri ntugatinye urupfu yaranavuze ngo ibintu bishya ntibishobora kuburamo inzitizi ndetse babigomba gusubira inyuma kugira ngo bibashe gukura Mao Zedong yaravuze ngo ntugahe umwana ifi ahubwo mwigisha uko bayiroba nuho umwana ifi uzaba umukoreye umunsi ariko n'umwereka uko bayiroba uzaba umukoreye ubuzima bwe bwose Mao Zedong yavuze ijambo rikomeye cyane ngo nk'uko ikibatsi kiva mu nyenyeri ntoya gishobora gutwika ikibaya ni nako imyumvire y'umuntu umwe ishobora gukongeza igihugu cyose yaranavuze ngo mu bushyuhe bukwiye igira ihinduka inkoko Mao yaravuze ngo nta bibazo nta buzima nta bibazo nta n'ikindi kintu icyo ari cyo cyose cyabaho yigeze no kuvuga ngo abaturage bameze nk'amazi mu gihe ingabo z'igihugu zimeze nk'amafi aranavuga ngo iyo ushaka kumva uburyohe bw'ikintu icyo ari cyo cyose ugomba guhindura
ukarya no kubundi bwoko bwacyo. Mu magambo yose Mao Zedong yavuze mu nyemerere nyasoreze kuri iringiri, yaravuze ngo ntugategereze ko ibibazo bimwe biteza ibindi bibazo mbere yo kubikemura. Iyo wirindirije mu gukemura ibibazo runaka birangira biteje ibindi bibazo bikomeye. Hari rero n'amagambo meza cyane yavuzwe na Mao Zedong.